Haleluya, haleluya, Imana ishimwe, Imana ishimwe. Ndabasuhuje bene data tubana mu mwanya wa niba ture buri gitondo, wowe uri hano mu mujyi wa Kigali, abari mu ntara, abari hanze y'igihugu cyacu ku migabane itandukanye, bakristo b'itorero Elayono Mountain Church mu Rwanda, ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Imana ibanezeze, Imana ibishimire. Dushimye Imana izinze ijoro ikazingura amanywa, dushimiye Imana intwari ku rugamba, dushimiye Imana yongeye kubikora ikavuga ngo baho nanjye mbeho bikemera. Imana ishimwe, bikozwe n'imbaraga z'Imana, amaboko y'Imana. Twarayibonye muri iki cyumweru kugeza uyu munsi, twabonye kugira neza kw'Imana yacu, twabonye imbaraga z'Imana yacu, twabonye urukundo rw'Imana yacu, twabonye Imana, twabonye Imana, twabonye Imana, twabonye ubutsinzi bw'Imana yacu, twabonye gukomera kwa Imana ishimwe. Muri kumwe na Bishop Leonira, umushumba w'itorero Elayono Mountain Church mu Rwanda. Dukomeje kuba mu ijambo ry'Imana, dukorotira iki cyumweru. Ijambo twaganiriye, gusenga ni uguhozaho, kuganira n'Imana ni uguhozaho, gusoma ijambo ry'Imana ni uguhozaho, kuramya Imana ni uguhozaho, kuririmbira Imana ni uguhozaho, kuyishima ni uguhozaho. Imana ishimwe. Gusenga ni uguhozaho, kwezwa ni uguhozaho, kwatura ni uguhozaho, gushaka Imana ni uguhozaho, gusenga ni uguhozaho. Imana ishimwe cyane, Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro. Nyemerera rero dusome ijambo ry'Imana, ibyakozwe n'intumwa ibice 10, dukorotira icyigisho cyacu cy'iki cyumweru. Reka dusome ibice 10 byakozwe n'intumwa. Titire y'ijambo yanditse ngo marayika abonekera Koroneliyo. Imana ishimwe. Turahera kuri uyu murongo wa mbere. Hariho umuntu w'i Kayisariya witwaga Koroneliyo, umutware utwara umutwe w'abasirikare wo mu ngabo zitwa Italiyana. Yari umuntu w'umunyadini wubahaga Imana n'abo mu rugo rwe bose, wagiriraga abantu ubuntu bwinshi, agasenga Imana ubudasiba. Imana ishimwe. Wumve ko Koroneliyo yasengaga Imana ubudasiba, kandi Koroneliyo ntiyari kenyege, urumva ko yari umwafandi ukomeye cyane, ariko ngo yasengaga Imana ubudasiba. Turi muri teme yacu yitwa gusenga ni uguhozaho, na Koroneliyo yasengaga ahozaho, yasengaga ubudasiba. Imana ishimwe, niko ijambo ry'Imana ritubwiye. Ijambo riratubwiye ngo abona ku mugaragaro mu iyerekwa marayika w'Imana yinjiye iwe nko mu isaha ya 9 y'umunsi, aramuhamagara ati Koroneliyo. Ariko Imana ikumpamagarire mu izina ryawe, mu iyerekwa, mu bicuku bya nijoro, uhure no kumva ijwi ry'Imana rikuvuga mu izina rya Yesu Kristo. Aramuhamagara ati Koroneliyo. Hanyuma Koroneliyo nta kindi yakoze, aramutumbira, aramutinya, aramubaza ati ni iki mwami? Marayika w'Umwami Imana aramusubiza ati gusenga kwawe n'ubuntu bwawe byazamukiye kuba urwibutso imbere y'Imana. Imana ishimwe. Koroneliyo hari ikintu yakoze. Ikintu cya mbere yakoze ngo yasengaga Imana ye ubudasiba buri munsi. Kandi Koroneliyo yari afite behavior, comportement, yari afite ibimuranga. Mu bintu byamurangaga mwabyumvise ngo Koroneliyo Ngo yari umunyadini ngo wubaha Imana n'abo mu rugo rwe bose. Imana ishimwe. Yubahaga Imana kandi akubaha n'abo mu rugo rwe, kandi yari afandi mukuru. Urumva ko yari ayoboye rwose. Ngo ingabo zitwaga ngo Italiyana nibo yari ayoboye. Ubwo ni izina ry'icyo gikundi yari ayoboye cy'abasirikare. Ngo ariko yubahaga Imana atitaye ku byubahiro bye. Ikindi cya kabiri, ngo akubaha n'abo mu rugo rwe. Noneho icyari kibihatse, ngo yasengaga Imana ubudasiba. Ubudasiba. Nagiraga ngo nkubwire, utitwaje icyubahiro ufite, utitwaje akazi, ndagira ngo nkubwire ko Koroneliyo nawe yari afite akazi gakomeye, ariko ngo yubahaga Imana nubwo yari ameze atyo. Yubahaga Imana nubwo yari afite icyo cyubahiro, yubahaga Imana nubwo yari afite akazi gakomeye, yubahaga Imana. Kandi ikigeretse kuri icyo, akubaha ngo n'abo mu rugo rwe bose. Bivuga ngo n'abakozi yarabubahaga, akubaha umugore we n'abana be, akubaha abantu bo mu rugo rwe bose. Imana ishimwe. Hari ugusenga ko guhozaho, ariko hari n'imirimo myiza. Imana ishimwe. Ikindi yakoraga, ngo yasengaga Imana ubudasiba. Ni ukuvuga ngo gusenga ni uguhozaho. Koroneliyo we yabikoraga neza, ngo yasengaga Imana ubudasiba. Imana imaze kureba uburyo Koroneliyo asenga ubudasiba, uburyo Koroneliyo rata ashaka Imana, uburyo Koroneliyo anezezwa n'Imana, ngo nuko Imana imutumaho marayika. Imana ishimwe. Niyo titire yavugize ngo marayika abonekera Koroneliyo, nuko ngo imutumaho marayika. Marayika aramubonekera. Imana ishimwe. Marayika amutumwaho. Imana ishimwe cyane. Ngo aramuhamagara mu izina ngo Koroneliyo. Imana ishimwe. Imana, nusenga Imana neza, ugasenga Imana ukiranuka, ugasenga Imana nta buryarya, ugasenga Imana ubudasiba, ugasenga Imana mu byo ukora byose hakuzuramo kubaha Imana, mu byo ugambirira hakabamo kubaha Imana, mbese imyitwarire yawe ikabamo kubaha Imana, Imana izaguhamagara mu izina. Imana ishimwe. Nuko marayika aramuhamagara ati Koroneliyo we, ati Koroneliyo. Nuko ngariko Koroneliyo ngaramutumbira, atumbira marayika wamutumweho. Imana ishimwe. Ngo kandi aramutinya. Imana mu cyubahiro cyayo, icyubahiro cyayo, icyubahiro cy'Imana. Ugomba gutumbira Imana ariko ugatinya Imana, kuko Imana irera kandi Imana irahambaye, Imana irakomeye. Iyo utinya Imana utinya icyaha, iyo utinya Imana utinya kumera nk'uwamenyereye Imana. Ngo nuko ngo Koroneliyo marayika w'umwami Imana amubwira ijambo ryiza, ngo gusenga kwawe, ngo gusenga kwawe n'ubuntu bwawe, mbese ibyo ukora, uburyo usenga n'ibyo ukora. Nuko Koroneliyo yabwiwe ngo gusenga kwawe n'ubuntu bwawe, Imana ishimwe, ngo byazamukiye kuba urwibutso imbere y'Imana. Ndinginga Imana, ndinginga Imana, kandi nawe nkwingingira ngo gusenga kwawe bibe urwibutso imbere y'Imana. Haba amasengesho rata Imana ikwibukiraho, ugira ibikorwa Imana ikwibukiraho, ugira ibintu ukora Imana ikwibukireho, ubikora ubibwirijwe n'Umwuka Wera w'Imana. Ngo gusenga kwawe n'ubuntu bwawe ngo byazamukiye kuba urwibutso imbere y'Imana. Ariko imbere y'Imana, reka nkwibarize muri iki gitondo mu munota umwe, hari ikintu wumva wakoze cyashobora kuba urwibutso imbere y'Imana mu gusenga kwawe? Imana ishimwe. Hari ubuntu wagize, hari ikintu wigeze ukorera umwana w'umuntu ugikoreshejwe n'Umwuka Wera cyaba urwibutso imbere y'Imana. Nimushake imirimo mukora ibe urwibutso imbere y'Imana, usenge ubudasiba bibe urwibutso imbere y'Imana. Imana ishimwe. Shalom, shalom. Muzagire wikende nziza. Imana izabanezeze, Imana izabishimire. Muzagendane n'Imana kandi mukomeze kuba muri Yesu Kristo. Usenga ubudasiba. Ndabakunda cyane. Shalom. Ineza yawe.